ni byiza ariko ababyeyi banjye barabyanga cyane tabari usarutona ariko disi urashakira ikigukubagana wabyihoreye oya yiwe have sinchaka ubisa Ahubwo gifite intambwe ndebe uko ntwizihiwe ariko haruna nawe oshi oya ngaho se hindi cyandebe gutyo maze ate urasa n'amazi yo kwita kibo usa neza izuba ryakibeye nkarya kurenga hejuru y'ikivu uri inyangira uri mu cyubahiro rwose niho mundetse arashyira ubwo uzasanga amaze mugasangira mu munezero w'urukundo ruzira iherezo ariko ufite amagambo meza gusa haraho mbeshye di abagabo b'i Kigali mugira amagambo asize umunyu niho mundetse ni kuteye rwose ntacyo nongiyeho nta n'icyo nkuyeho reka da ntabwo mumeze nk'ibisore by'ino birangwa n'ibinyamusozi ariko se ubwo icyo nkuzaniye oya Aka gasura kazi Oye Aka kitwa Benedictine Punyura ndebe Achi Achi tukwa kutumene maze mvuku wa ishenji Umenji kwa mkunda kurusha wande wa siri wa menye bose Karadiyo si chane koko Wajirango karimo buchi nukuri Benedictine Na kuisa mwazuka zose zikundwa Oya ni vijuru gose Kutumira liru Kutumira kushinyuta. Ongera. Yewe kararyoshye. Ongera yewe. Ariko soma. Ndasoma. Kararyoshye pe. Ikindi gihe ngo tugiranye Imana ibishatse. Ariko akira na usomewe. Reka nakubwiye ko ntamwe inzoga zikaze. Humura ntusinda, ndumva karyoshye ari agatobe. Kandi biryo biryoha nibisangiwe n'abakunzi. Sibyo se ndi? Serega nubundi. Yaramwe nta ukwiye kwanga cy'umukunzi amuhaye. Akira rwose. Cyane cyane cy'umuhana nyumutima mwiza. Somaho rwose. Kansomeho. Ubwo se numva ko karyoshye. Ngeze ko nerega nge nsanzwe nkazi. Ngenda gasoma rwose nshira inyota. Ariko se bisi maze ati. Ndakumva. Ko nagira ngo nkwisabire ikintu kimwe gusa ahora kinyemerera. Ndakemera nimbona ngifite hatarimo mananiza ndifuza ndashaka urashaka iki ariko wavuze kongera kugusoma atsindwa n'Imana kandi si byiza se ni byiza ariko ababyeyi banjye barabyanga cyane tabari usarutona ariko disi urashakira ikigukubagana wabyihoreye oya yiwe have sinchaka ubisa maze ati nakubonye nakubonye igihe ni iki ukora ko nakubonye